Haleluya! Katwongeye tuzamura ibiganza. Haleluya, haleluya! Zavuga iyo neza yawe, Mwami, aho nzaba ndi hose, mu mahanga no mu batakuzi, iyo neza nzayivuga. Zavuga iyo neza, zavuga iyo neza, zavuga iyo neza nyiriho, zavuga iyo neza, zavuga iyo neza, zavuga iyo neza, zavuga iyo neza, zavuga iyo neza nyiriho. Yesu ashimwe. Impamvu ntangiye mvuga ngo nzavuga iyo neza, ndashimana ko uyu munsi nabonetse hano. Yesu ashimwe cyane. Mu by'ukuri, muri iyi minsi nikubise hasi ku makaro bikomeye, bikomeye, bikomeye cyane, ariko ndavuga iyo neza y'Imana. Yesu ashimwe. Ndashimana ko ndi muzima. Wenda ntimwari buterane uyu munsi nk'abanzi, ariko ndashimana yuko yampaye uyu mwanya. Imana ntihabwe icyubahiro. Utavuze ineza y'Imana waba wirengagije. Yesu ashimwe, amen. Hanyuma reka dusome ijambo ry'Imana. Naje mfite amagambo menshi atandukanye. Ninjiye hano nasanze ariyo murimo kuvuga, amen. Nasanze uyu mupapa ariyo arimo kuvuga. Yesu ashimwe. Ariko n'ubundi ntibimbuze gusubiramo gake, hanyuma nkavuga n'ibindi. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, Divine Power, haleluya! Hano twese turaba Divine Power. Haleluya, haleluya! Ijyana n'ibiganza yemwe. Haleluya, aba Divine Power, haleluya! Turashima Imana ko turi hano. Imana yo mu ijuru iguhereza umugisha. Kadukomere Auntie Judisi amashyi menshi. Ubu se ufite igicaniro iwawe ntibyakunezeza? Yesu ashimwe cyane. Imana ibahereza umugisha kwakira invitation ye, twese tukahaboneka. Imana ibahereza umugisha. Hanyuma reka dusome ijambo ry'Imana. Tugiye gusanga mu Itangiriro igice cya mbere, Itangiriro igice cya mbere, Itangiriro igice cya mbere. Turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatanu gusa. Kanisomere niba twese twahageze. Mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari itagira ishusho, yariho ubusabusa, umwijima wari hejuru y'umuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Imana iravuga iti: "Habeho umucyo." Umucyo ubaho. Imana ibona umucyo ko ari mwiza. Imana itandukanya umucyo n'umwijima. Imana yita umucyo amanywa, umwijima iwita ijoro. Buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa mbere. Yesu ashimwe. Hanyuma reka tujye muri Petero, Petero wa kabiri, Petero wa kabiri ibice 2. Ndahera ku murongo wa kabiri, ndahera ku murongo wa gatatu. Petero wa mbere ibice 2 ku murongo wa gatatu. Petero wa mbere, Petero wa mbere ibice 2 ku murongo wa gatatu, haravuga ngo: "Niba mwarasogongeye mukamenya yuko Umwami wacu agira neza, nimumwegere. Niwe buye rizima ryanzwe n'abantu, ariko ku Mana ryaratoranyijwe riba iry'igiciro cyinshi. Namwe mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka, kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kirisito." Kuko ku bwa Yesu Kirisito. Kasimbuke njye ku 9. "Ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranyijwe," haleluya, "abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, abantu Imana yaronse, kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'iyabahamagaye ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo w'itangaza." Haleluya, haleluya! Yesu ashimwe cyane. Ngira ngo ndimo kwinjira hano nasanze uyu mupapa, ntabwo nibuka izina rye, arimo kuvuga ku nkuru za Rusi. Yesu ashimwe cyane, amen. Niryo jambo naje nateguye, ariko ndibuze naryo kurikoramo kuko ndumva afite impamvu yo kurikoramo. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma dusomye ibyanditswe bibiri bitandukanye. Icyanditswe cya mbere twasomye twagisanze mu Itangiriro, cyavugaga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Yesu ashimwe cyane. Ngo kandi isi yari idafite ishusho. Aha kabiri dusomye muri Petero wa mbere ibice 2 ku murongo wa 3, haravuze ngo niba mwarasogongeye mukamenya ko Umwami wacu agira neza, ni mumwegere. Haleluya! Hanyuma kuba ndimo kubwiriza ntibimbuze gutera haleluya, kandi nabize kuza kunyikiriza. Yesu ashimwe cyane. Umuntu umwe yaratubwiye ngo iyo ujya kunezerwa cyangwa iyo ushaka ibihe byiza, ushaka uburyo ubyiyumvamo. Amen. Mu yandi magambo, kugira ngo tuze kunezerwa muri iri jambo, uri butangire gukurura. Yesu ashimwe, haleluya. Ngo niba twarasogongeye, ndashima Imana ko turi hano twarasogongeye. Utarasogongeye ku bya Yesu ntabwo bagutumaho nguze. Yesu ashimwe. Utaramenye ko uyu mwami agira neza ntabwo wakisanga muri ino nzu. Amen. Ibyo gukora ni byinshi, byari weekend. Yesu ashimwe. Ariko we kuko wasogongeye Umwami, uko wasogongeye Umwami ukamenya ko agira neza, ukumva nta kindi kintu ku isi cyakuryohera nk'uyu mwami, iyo bakubwiye ngo ngwino tujye gusenga, wisanga tayari wahageze. Haleluya! Gahunda zose ukazihagarika, ukavuga ngo kambireke. Yesu ashimwe, kuko uyu mwami twasogongeye aruta inzoga nziza ibaho y'agaciro. Njye sinanazizi, nta n'imwe nanyweye. Haleluya! Niba iziryoha ari izihe, naba nkugoye kugira ngo bigusobanure, mwaba mungoye. Niba ari Primus, niba ari ibiki, simbizi. Yego, n'ayo mata nyanyweye vuba, nsa nk'abana bo Mutara, ariko siho mvuka. Yesu ashimwe cyane. Ayo mata nyanyweye maze gushaka. Amen. Ambwira ati yanyweye turebe ko hari icyo uba. Amen. Rero wenda navuga ngo Yesu aryoshye nk'amata, ariko arabiruta. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Ngo niba twarasogongeye tukamenya ko uyu mugabo witwa Yesu agira neza, Yesu ashimwe. Niba twarasogongeye tukamenya ko aryoha kuruta ubuki, njya numva bavuga ko nabwo buryoha nubwo bunukamo ibintu by'ibihuru ukuntu. Yesu ashimwe. Buri muntu mbega ikintu kimuryohera nicyo yabasha kubigereranya, ariko mu yandi magambo nta kintu na kimwe cyagereranywa n'ukuntu Yesu aryoshye. Haleluya! Ngo niba twarasogongeye tukamenya ko agira neza, Yesu ashimwe cyane, ngo nitumwegere. Yesu ashimwe. Ndashima Imana ko twaje kwegera Yesu. Ndashima Imana ko twaje kuri iki gicaniro kugira ngo twongere tumwegere, twumve impumuro ye, twumve uburyo aryoshye, twumve uburyo atumereye neza. Haleluya, haleluya! Ngo niba mwarasogongeye, abana bato barasogongera bakumva araryoshye, abakecuru n'abasaza bagasogongera bakumva araryoshye. Haleluya! Ababyeyi bagira ngo basogongeye kuri Yesu, bakumva bakemera bakabakubita, ariko bakarushaho kumwegera. Imana ishimwe. Yesu wacu araryoshye, torero. Haleluya! Abantu bari ku gicaniro, Yesu araryoshye, aruta abagabo twashatse, aruta abana beza twabyaye. Twabonye hari igihe badusiga, ariko uburyohe bwa Yesu no kugira neza kwe agakomeza akatwiyegereza. Haleluya, haleluya! Ngo niba mwarasogongeye mu bintu byiza mwigeze gusogongera, mukabona uyu mwami abiruta, ngo murusheho kumwegera. Haleluya! Ndashima Imana ko twaje ku gicaniro kugira ngo twegere Yesu. Amen, haleluya. Ngo niwe buye rizima ryanzwe n'abantu. Yesu ashimwe. Ngo ariko ku Mana ryabaye irikomeza imfuruka, ariko ryabaye n'iry'igiciro cyinshi. Yesu ashimwe. Ndashima Imana ko Yesu aruta ibintu byose. Amen, haleluya. Kandi kumwegera ntacyo bisaba, ni ukuza ukuri. Yesu ashimwe cyane. Wamara kuza akakugirira neza, ahubwo ugahinduka ibihamya. Haleluya, haleluya! Ndashaka kubabwira ngo mu gusenga rero, niba twaramenye uwo mwami karyo, reka turusheho kumwegera. Haleluya! Iki gicaniro ngira ngo kiba gake mu minsi, nigishaka kijye kiba buri gihe. Yesu ashimwe cyane. Umenye uburyo Yesu aryoha, wajya uza buri munsi. Wakura ahantu hicaye abantu nkamwe, nta kindi kibazo gihari, ari uguhurira kuri Yesu gusa. Amen, amen. Atari uko mwahuriye mu magambo, atari uko mwahuriye mu gutera story z'isaha igeze, ahubwo mwaje kuvuga kuri Yesu Kirisito, mwaje kuvuga uburyo agira neza, mwaje kuvuga uburyo atabara, mwaje kuvuga uburyo aruhura. Haleluya! Gusenga, ndakanivugire ku gusenga. Gusenga, nubwo navuze ngo mwarasogongeye, Yesu ashimwe cyane. Hari ibyo twasogongeye ntibyaturyohera, ntitwongera kubikurikira. Haleluya! Bamwe ndetse basenga Imana ati: "Icyamukankura aha hantu, Mana, nazagukorera." Yesu ashimwe. Hanyuma ukabona Imana igukuyeyo, warangiza ukisanga hano. Yesu ashimwe cyane, amen. Ntangiye mbabwira ngo niba warasogongeye ukamenya ko uyu mwami agira neza, ntihakagire ikintu kimugukuraho. Amen, amen, haleluya, haleluya. Nashakaga kubinjiza mu ijambo ry'Imana muri ubwo buryo. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Hari abantu basogongeye, haleluya. Hari abantu basogongeye, haleluya. Ese mwumvishe uyu mwami agira neza? Haleluya! Wumva waba uraye cyangwa wariye, wambaye ubusa, nta kintu na kimwe cyamugukuraho. Haleluya! Yesu wacu araryoshye, Imana ishimwe, haleluya. Hanyuma azanye ijambo rivuga ngo nubwo tubona ibi bintu bidafite ishusho, Yesu ashimwe cyane, haleluya, Imana niyo yabihereza ishusho. Ntabwo mubyumvishe. Nubwo mubona iki gicaniro nta shusho, ariko Imana niyo yatuma cyaguka. Yesu ashimwe cyane. Nubwo tubona ubu se aha hantu ni hatoya, Yesu ashimwe cyane. Nubwo iri ni itangira mu yandi magambo, Yesu ashimwe cyane, Imana yatugeze ahantu hagutse, Imana ihimbazwe. Narishatse kuvuga ngo nubwo tubona nta shusho, Imana ishimwe, Data niyo wagira icyo avuga bikagira ishusho. Amen. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi, ngo ariko isi yari idafite ishusho. Haleluya! Bishatse kuvuga ngo nta kintu na kimwe cyari kiriho. Yesu ashimwe. Byagiye bibaho kubera Imana yavuze. Yesu ashimwe. Yaravuze ngo habeho umucyo, umucyo ubaho. Iravuga ngo habeho umwijima, umwijima ubaho. Irangije iravuga ngo habeho ibintu byose. Nibwo Imana itaravuga nta cyari kiriho. Yesu ashimwe. Ariko imaze kuvuga ngo umucyo ubaho, umwijima ubaho, ibintu bigenda gute? Bitandukana, ari uko Imana yavuze. Ndashima Imana yuko iyo ivuze, ibyo ivuze bikurikirana paka bibaye. Haleluya! Ndashima Imana yuko ariyo igira icyo ivuga, yarangiza ikakirema, yarangiza ikagikomeza, cyarangiza kikabaho, tukakibona. Haleluya! Imana niyo ituma ishusho igaragara. Yesu ashimwe. Mu buzima bwacu hari ibintu bitari bifite ishusho, ariko Imana ivuze ngo bigire ishusho, ishusho irangije ibaho. Haleluya! Wirebye si uko wasaga, ariko Imana igize ngo iragusize, uvayo usa neza. Bivuga ngo abantu nta kintu na kimwe bakuvugaho ngo bigire icyo bimara, ariko Imana yashatse gutuma uhinduka, yagusiga ubwiza bwayo. Hari umuntu watubwiye ngo nkunda kuba ahantu hari amavuta, niko yavuze. Yesu ashimwe cyane. Tubona abantu bisiga amavuta atandukanye. Yesu ashimwe. Abari igikara bagahinduka inzobe, abari bafite ibibara bigashiraho. Yesu ashimwe cyane. Ariko twabonye ayo mavuta nta kintu amara, ariko Yesu iyo yagusize, niba uri umuntu uciriritse, uhabwa ijambo hagati y'abantu bakomeye. Haleluya! Narivuze ngo niba uri umuntu uciriritse, Imana yagusize, bakubonaho umuntu w'agaciro, bakubonaho ubwiza budasanzwe. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Tuzamura ibiganza, haleluya. Turashima Imana ariko yari yaragize ikivuga, hanyuma tukamera uko tumeze uku nguku. Haleluya! Tuzamuye Yesu ibiganza, haleluya. Hari ibintu mu buzima bwacu biba bidafite ishusho, ariko Imana yagira icyo ivuga, ishusho ikagaragara. Haleluya! Yesu ashimwe. Turi hano hantu twicaye ku mikeka. Yego nibyo, ab'inginzi bicara ku mikeka. Yesu ashimwe cyane. Ab'inginzi bicara ku mikeka. Njya nkunda abantu kubwira abantu dusengana, njye dusenga kwa gatatu, ndagenda nkama pasiteri nkiyicarira inyuma kugira ngo ibyo bintu by'ibyubahiro wenda tubigire ku cyumweru. Yesu ashimwe cyane. Nk'uku nguku hano na pasiteri yakicara hano ku mukeka, kuko twaje kwinginga. Imana ishimwe. Twaje ku gicaniro, Imana ihimbazwe. Ndashima Imana yuko mwese mwiyemeje kuza ku gicaniro. Imana ishimwe. Yesu ashimwe cyane. Ku gicaniro niho dukura imbaraga. Haleluya! Ku gicaniro niho dukura gushira amanga, ku gicaniro niho dukura kumva dushize ubwoba. Imana ihimbazwe. Imana iyo yaguhaye imbaraga, nta handi hantu wazikura keretse ku gicaniro. Haleluya! Twasize bamwe mu rugo, twasize inshuti, turavuga ngo reka tuze ku gicaniro. Imana ishimwe. Rero narivuze ngo nubwo bigaragara ko nta shusho, haleluya, ariko Data agize icyo avuga, hano hantu haba ishusho. Imana ihimbazwe. Haleluya! Data avuze ngo mbakuye aha, mbashyize ahandi hagutse, minisiteri yanyu yaguke. Yesu ashimwe cyane. Data yabikora, Imana ihimbazwe. Muri we harimo ubutunzi bw'agaciro. Haleluya! Muri we harimo iby'agaciro byose dukeneye. Imana ihimbazwe. Ndashima Imana yuko iyo niyo yonyine yagira ikintu ivuga, ikagira uburyo itwaguramo. Haleluya, haleluya! Ndabizi mu buzima bwacu harimo bidafite ishusho, ariko Data niwe wagira icyo avuga. Haleluya! Ndabizi mu bana twabyaye harimo bidafite ishusho, ariko Imana igize icyo ivuga cyabaho. Haleluya, haleluya! Hari igihe ujya ugera mu buzima ukabona nta shusho. Hari igihe ujya ugera mu buzima ukabona nta shusho. Sinshaka gukora ku buhamya bwanjye, ariko Imana yitegetse n'uwari ingumba, haleluya, arongera akabyara, agatunga abana, agatunganirwa. Haleluya! Atari uko ari abantu bavuze, ahubwo Imana ariyo itegetse. Haleluya! Ndashima Imana ko ariyo igira icyo ivuga ku buzima bwacu, cyarangiza kigasohora. Haleluya! Ndashima Imana ko ariyo igira icyo ivuga. Ibyo ababyeyi batubwiye ntabwo byasohoye. Haleluya! Ibyo inshuti yawe yagusezeranyije si byo yaguhaye. Haleluya! Ibyo umugabo wawe yakubwiraga si byo yagukoreye, ariko Imana yivuze ngo habeho iki ngiki, gihera ko kikaba, gihera ko kikaba. Imvugo yiwe ni ihame. Tegereza umunsi n'isaha, ubwo ari Data wabivuze bizoshika. Imvugo yiwe, imvugo yiwe ni ihame. Tegereza umunsi n'isaha, ubwo ari Data wabivuze bizoshika. N'umugabo w'umunyakuri, ibihamya bira iyo yuguruye nawe ushobora kugara. Tuvuge ngo ubwo ari Data wabivuze. Haleluya! Ubwo ari Data, ubwo ari Data wabivuze, ubwo ari Data wabivuze bizoshika. Haleluya, haleluya! Imvugo y'Imana ni ihame. Yesu ashimwe cyane. Ngo isi yari idafite ishusho. Imana ishimwe. Ngo Imana irangije avuga ngo umucyo nubeho, ngo birangije bibaho. Iravuga ngo umwijima nubeho, birangije bibaho. Haleluya! Ntabwo twari abo turi bo, ariko Imana ivuze ngo tube uko turi, turangije tuba uku nguku. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Ndashima Imana ko igireye idafite ishusho ikabihereza ishusho. Amen. Imana nireba ubuzima turimo ikabona nta shusho, ikabuhindura, ikabuha icyerekezo. Haleluya! Imana niyo yonyine ibasha kureba ibidafite ishusho ikabiha ishusho. Haleluya! Niyo ivuga ijambo rimwe gusa, byose bikemera. Yesu ashimwe cyane. Imana yacu nigira ikivuga. Yesu ashimwe. Nababwiye ngo ibyo abantu batubwiye ntabwo byigeze bigira ishusho pe. Umuntu akagupromisinga ibintu ariko ntabikore. Yesu ashimwe cyane. Ariko Imana yagira ikivuga, Yesu ashimwe cyane, byarangiza bikabaho. Ndasenga Imana ngo kuri iki gicaniro cya Divine Power, Yesu ashimwe cyane, tuzongere guterana atari uku nguku bimeze, Imana yabihaye ishusho. Haleluya! Yesu ashimwe. Bararika abantu bakaza birukanga. Yesu ashimwe. Ku gicaniro hano niho tuza abantu barwaye bagakira. Hano ku gicaniro niho tuza tugasaba Imana ibyo tuyisabye ikabiduhereza. Yego, wasenga mu rugo, ariko iyo abantu bahuye, Yesu ashimwe cyane, hari ibyuma bityazanya mukarushaho kugira imbaraga. Haleluya! Bwira mwene so ngo jya ukunda igicaniro, jya ukunda igicaniro. Haleluya, haleluya! Ndasenga Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru. Ngo igire ibintu ibasha guhereza ishusho mu buzima bwacu. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru igira ibyo ibasha guhereza ishusho mu bana bacu, mu miryango yacu, mu mafamiye yacu. Imana igira ibintu ibasha guhereza ishusho. Kandi ndasoza mvuga ngo Imana itanga ishusho hano. Haleluya! Itanga ishusho, itanga ishusho. Aba hafi n'abakure bajye baza hano kuri Divine Power baje kureba kugira neza kw'Imana. Haleluya! Ababuze urubyaro baze hano baruhabonere. Haleluya! Abarira baze hano bahozwa amarira. Ibidafite ishusho muri bo, Data bihereza ishusho. Imana yo mu ijuru ibahereza umugisha. Imana ibaha umugisha.